intara zose z'u Rwanda kabisa narazizengurutse ndu gucuranga ibyo bintu. Abantu benshi bakunze kumenyamo ncuranga icyo gisirimba ariko ntabwo ari njye wakivumbuye. Impano navuga ko nayikuye kuri papa kuko nawe yavuzaga ingoma. Yavuzaga ingoma za gakondo zisanzwe zizimpu, nanjye abariyo nza kutangira kujya mvuza nkayikubita kabisa ku buryo mu rusengero navuzaga ingoma abantu bakaza bakamagarara hejuru, mbese ukabona baryohewe. Ninde watuza guhimbaza Imana imirimo yako ziratangaje. Hari umuntu winjira mu muziki yakora indirimbo imwe, yakora indirimbo ebyiri zakundwa akumva ko yagezeyo akavuga ati naragafashe kabisa njyewe gengera Nairobi kubera ko aribwo nari nkihagera, wabonaga nyine ari ibintu bitoroshye ukabona ubuzima bwaho buragoye cyane kuko wabonaga bisa n'ibitandukanye cyane naho twari dusanze dutuye mu Rwanda. Ya mwongeye kwirirwa bakurikiye ifundo art. Uno munsi tubafite umushyitsi udasanzwe cyane w'umuhanga mu bintu bijyanye na muzika, afite amateka menshi, afite byinshi ashaka kudusangiza. Ya ntabatindiye rero reka atwibwire harya bakwita nde mugabo? Murakoze cyane, nitwa Mbangutse Claude, abandi umupapa nubatse, mfite abana bane n'umudamu. Nkaba ndi umuproducer, nkaba ndi umuririmbyi, ibintu bijyanye na muzika nyine byose ngenda mbikora kuko bigenda bikorana. Aha, ni byiza cyane kuba tugusanze muri studio. Iyi studio yitwa ngo iki, mbese ni yawe cyangwa uri umukozi ukora ibiraka? Sinzi, watusobanurira. Iyi studio yitwa MMP cyangwa se Mbangutse Music Production. Studio ni yanjye ndikorera, nta muntu nkorera. Urumva ko rero Mbangutse ni umuntu ukomeye cyane, afite studio ye. Kugira ngo ayigereho hari ubuzima yabanje gucamo, hari urugendo yakoze. Umuziki turawuzi uravuna, usaba ibintu byinshi. Ndagira ngo uganirize abantu badukurikiye, ubabwire uburyo winjiye mu muziki. Mbese wabonye kufite impano y'umuziki ryari? Natangiye umuziki muri 2002, 2002 ndi mu gihugu cy'u Rwanda. Nibwo nawutangiye. Icyo gihe ikintu cya mbere nabashije kwiga ni piano kuko numvaga mbikunze cyane. Icyo gihe hari n'abacuranzi batari benshi cyane bari bataratangira no kumenyekana, numva ndabikunze rero niga piano. Maze kwiga piano mu 2008, numva mu by'ukuri nshaka kwiga ibintu bya production. Ngerageza kusura aba producer baba icyo gihe, abo nari nzi hari harimo abo bita ba Frank Abagande, harimo ba Pastor P, ba Master P, abo bose nyina mbasura, ndetse na no kwa Mima. Na Mima icyo gihe yari yaratangiye nawe production, nyina mbasura rero kugira ngo babashe kunyigisha production kuko nayikundaga cyane. Icyo gihe natangira ndayiga 2010, nibwo numva natangiye kubikora noneho nk'akazi, ntangira gukorera amakorali. Ariko nsubiye inyuma gato, icyo gihe umaze kwiga piano hari ibintu byari bihari bitaga ngo ni ugukora disketi, gukora umuziki abantu bakaba bawuririmbiraho nk'abantu badafite umucuranzi gutyo. Icyo gihe byari bigezweho cyane, so nibyo nabanjije kwiga ndabyiga ndabikora cyane ku buryo byabashije no kuntunga no kundihira ishuri. Tutarageraho kure cyane, watubwiye ati nabanje kwiga piano. Ni ikihe kintu cyakweretse yuko ufite impano y'umuziki? Ese wabikuye muri famiye? Ndagira ngo udusangize ku mateka ya mbere yuko utangira kwiga piano. Navukiye mu gihugu cya Congo, niho navukiye.
hanyuma nza kurererwa mu Rwanda abariho nigira ariko icyo gihe ndabyuka nkiri mutoya nakundaga ibintu hari ibintu nakinishaga byo gucuranga harimo ibintu byo kuba abantu bafata utudebe bagashyiraho ibintu bimeze nk'insinga ukabyita nka gitari harimo utuntu two kubita amadebe cyane nk'ingoma so nza no gutangira kuvuza ingoma nkiri umwana muri Sunday school nkajya mbavugiriza ingoma impano navuga ko nayikuye kuri papa kuko nawe yavuzaga ingoma yavuzaga ubuhe bwoko bw'ingoma hari amoko menshi y'ingoma hari ziriya za gakondo hakaba na ziriya za kizungu yavuzaga ingoma za gakondo zisanzwe zizimpu nanjye abariyo nza kutangira kujya mvuza nkayikubita kabisa ku buryo mu rusengero navuzaga ingoma abantu bakaza bakamagarara hejuru mbese ukabona baryohewe nyuma rero iyo gucuranga izo ngoma nibwo n'umushengeza inyota noneho yo kuba nacuranga piano ndetse na gitari nza kubyiga rero ibyo ngibyo maze kubyiga ninde muntu watumye ukora kuri tushe ya piano bwa mbere umuntu wanyigishije nawe yitwa Mbangutse Claude twararirimbanaga muri korari niwe wanyigishije ariko umuntu navuga watumye mbikunda cyane umucuranzi wari uhari icyo gihe waruzwi cyane n'imima niwe watumye mbikunda nanjye nshakisha uburyo nabyiga ubwo rero ndabyiga ndabimenya nibwo natangiye gukora ibyo by'amadisketi byari bihari niko babyitaga gukora imiziki nkajya mu bigo by'amashuri intara zose z'u Rwanda kabisa narazizengurutse ndi gucuranga ibyo bintu by'amadisketi iyo miziki nyuma rero iyo miziki y'amadisketi nibwo numvise ko ngomba kwagura impano yanjye nka production kuko bifite nk'ukuntu byajyaga guhura kuko narikodingaga ingoma n'ubundi kuri piano azi recording nka recording ngoma nka recording gitari nka recording mabrass nka recording none rero mbona bifitanye isano n'ibintu bya production kubera kuko ukora beat uyi recordinga gusa byari bitandukaniye no kuri recording ijwi mita ninjira muri production gutyo ntangira kuyikora 2010 ndumva aribwo natangiye gukora production nkorera abantu amakorari menshi cyane abahanzi benshi batandukanye kugezana n'uyu munsi rero nibyo ngikora bya production audio production ndetse nibyo kuririmba nibyo ngibyo okay umukorari ya mbere wacuranzemo harya bayitanga iki watwibutsa urayibuka izina ryayo ndayibuka cyane rwose iyo korari yitwa korari umugeni yitwa korari umugeni wa Kristo yabaga mu itorero rya Maranata igikondo niyo korari ya mbere nacurangiye Suhuza abantu nka babiri bo muri iyo korari waba wibuka ndasuhuza umuntu wa mbere nsuhuza ndasuhuza perezida w'iyo korari ndetse atuye hano Nairobi nawe iyo korari yarakomeje n'ubu tugira urubuga turavugana turasurana tugira ibikorwa dukora rero ndasuhuza perezida wanjye wabashije kundera nkiri umwana muri Sunday school turamukunda cyane yitwa Jacques nkuru nziza Jacques ndamusuhuza cyane ndasuhuza namazina wanjye ari nawanyigishije piano witwa Mbangutse Claude ndamusuhuza cyane okay ndumva kabisa ibintu ari byiza cyane ese icyo gihe wari ufite urugo wiga gucuranga cyangwa wari umusore nari nkirakana gato cyane natangiye gucuranga ndi umwana muto cyane urumva umuntu ujya gusenga mu rusengero yambaye ikabutura urumva bakiri umwana nibwo natangiye gucuranga nari nkiri muto nari mfite nk'imyaka 12 gutyo 12 13 aho ngaho urumva nari nkiri mutoya cyane wize gucuranga ese gucuranga byarakoroheye cyangwa byakubereye urugendo rw'amaho byaranyoroheye birananryohera ni nayo mpamvu nabikomeje kuko wenda iyo biza kungora nari kubivamo ngashaka ibindi bintu nkora cyane cyane urabizi ko nk'umuntu w'umusore iyo akoze ibintu ntibimuryohera ajya mu bindi ashaka icyo atinzemo n'icyari kintu cyamuryoheye ndetse abona ko gifite n'umumaro so bifite umumaro cyane nibyo byantunze kuva nkiri umwana ntangira kwishyurira amashuri ntangira no ni nabyo bintunze urumva ndi umupapa w'abana bane birantunze Nairobi ibintu byiza cyane okay ukoze production mu Rwanda urakoze ese abahanzi waba waragihura nabo ukakorana nabo ukabona bakugejeje ku indi step ni nkabande kugira ngo dusangize abadukurikiye nagiye nkorera abahanzi cyane abenshi nabo na ba gospel ndetse n'amakorali
bahanze harimo abo nagiye nkorera abo bita bakipenzi ndetse karakarimbo kitwa kipenzi n'icyo wagakoze harimo ni benshi abahanzi ba gospel ni benshi bari Liliane Kabaganza harimo ndetse na Banerso Mucyo abo nabo ndi kuvuga bagiye bazwi cyane Banerso Mucyo turamuzi cyane na bakabaganza nabo bandi bose barazwi so nagira ngo nakaye karimba babo yibuka nka Banerso Mucyo wamukoreye ndamukoreye indirimbo nyinshi so ubu ngubu kubera ko nazikoze kera ubu ntandirimbo nakwibuka yiwe kuko ntago mbyibuka kabisa kuko nabikoze kera haciyeho nk'igihe kubera indirimbo rero zimaze guca mu matwi yanjye nyinshi nizo ndi gukora ubu biragoye guhita nakwibuka ati indirimbo muri kano kanya kubera kusa n'untunguye ariko zirahari izo nakoreye mbo izo nibuka cyane z'abakabaganza harimo album yo nakoze yitwa Ejo ni heza harimo n'irandirimbo mwita ivuga ngo mbeshwaho no kwizera Yesu zose zose zirimo harimo n'abahanzi barabo mu Rwanda bita ba Zebedayo family n'abahanzi nagiye nkorera n'injye bakora album yabo ya mbere uri Diane na Trezor na family yabo harimo ni benshi cyane ni benshi kubibuka biragoye kuko bisa n'ibitunguranye okay ni byiza cyane kabisa amateka yawe araryoshye umuntu yakomeza akayumva none se mu Rwanda umuziki waho wabonye uhagaze ute se kwinjira muri industry yaho byarakoroheye cyangwa wagiye uhura na challenges nyinshi zitandukanye wadusangiza ku mbogamizi wahuye nazo mu muziki wo mu Rwanda kugira ngo tuze gusimbukira hano Nairobi tugire ibyo tuganiraho urakoze imbogamizi umuziki mu Rwanda buryo wari wifashe icyo gihe wari wifashe mu buryo nakwita ko bitari ku rwego rw'ejuru cyane ariko nabishima cyane ko ubu ngubu bimaze kugera ahantu heza cyane imbogamizi nagiye ngira rero nizo urumva iyo ukorera umuntu biragora cyane no kuvuga hari amategeko ubugenderaho hari nk'umuntu ushobora kubona afite impano ariko ntubashe kuba wamufasha kubera ko wenda mujya adafite ubushobozi kubera ko studio atari yawe iyo niyo mbogamizi navuga ko nagiye mpura nayo icyo gihe cyose nakoze production mu gihe nari ntarakora studio yanjye niyo mbogamizi yonyine nahuye nayo kuko hari nk'umuntu wazaga akakubwira ati kabisa mbabarira umfashe nge nta mafaranga mfite ariko mfite impano yaririmba kabisa ukumva afite impano urumva rero rimwe na rimwe wanabisaba nka ba boss ati umuntu tumufashe rimwe na rimwe ntibabyumve ukumva nyine wa muntu ntubashije kumufata rero bikabimbogamizi kuri wowe ese buriya nta muntu waba warabuze uburyo bwo kumufasha maze nyuma akaza guca wenda izindi nzira akazamuka ubu ngo bakaba ari icyamamare wenda wabuzi ntawe nzi waje kunsaba ubufasha nyuma wenda aza kuzamuka ubu ngo ntawe nzi ahubwo abenshi abonzi nabo nagiye nkorera njyewe abonagiye nkorera nibonzi kuko wenda abandi umuziki hari abantu benshi bakora umuziki ari aba producer benshi so biragoye kuba wamenya ngo kanaka yigeze kuzana ari ku bungu wenda ngo ari muri studio Kimironko cyangwa se Kakiru cyangwa hehe biragoye kuba wabimenya kuko abakora umuziki ari benshi ariko abo nibuka cyane nabo nge nagiye mfasha nk'abakorera bakazamuka gutyo noneho wagiye umbwira aba producer batandukanye okay ni nkuhe mu producer waba waragufashije kugira ngo production yawe igere ku rwego ruzima kuko urabona umuziki n'urugendo rurerure hari byinshi umuntu anyuramo hari ahagera agahura n'umuntu akamufata ikiganza kugira ngo uzagera aho ugera ntago wapfa kuhagera nta muntu ugufasha ikiganza nuhe mu producer waba ukesha iyi production yawe ahigeza uwo mu producer yitwa Peter Bisangwa niwe mu producer mvuga ko yamfashije kabisa mfata ukuboko kuko studio yiwe ni nayo nakoze mu bwa mbere kabisa niyo natangiye gukoramo bwa mbere ndetse aza no kuba pari wanjye mu bukwe urumva n'umubyeyi wanjye n'umuntu wamfashije cyane kandi n'ubu ni inshuti yanjye tujye tuganira umunsi kundi ya Peter harya studio mwakoreragamo icyo gihe yitwaga ngo iki yitwaga Alpha and Omega studio yabaga kicukiro ari ako badezami wenda ubishobora kuba yarahavuye ariko sinzi izina ryayo rishobora kuba
ari kiri ryo ngiryo niba batarihinduye ariko yarizwe cyane Alpha and Omega Studio abagacishukira mu badezame uraje ati bisango ndakwinginze nyigisha mbese waje mu buhe buryo mwari muziranye cyangwa twibutse ukuntu byagenze kugira ngo mugere mu maso icyo gihe yarafite umu producer witwa Frank w'umugande hanyuma niwe wakoraga aho ngaho tuza kumenyana tukaza tukicara kuri studio tukareba uburyo akora nkamubaza uwo mu producer bimeze bite kuri karakantu se ukoze buriya kashakaga uburiya warushaka gukora iki akabinzobanurira gutyo noneho Peter rero bisangwa kuko nanjye yaranzi ncurangira amakorali menshi amadisketi bya bindi nakubwiraga agira kuraje zo kunyigisha kugira ngo nanjye mufashe mu kazi so ahita agira imbaraga zo kunyigisha mu burenganzira busesuye muri studio akaduhereza piano tukicara aho ngaho ku byuma tukacuranga gukora amabiti so ahita angira nk'umwana muri studio yiwe kabisa ndisanga mba free bituma rero ngira kuraje zo kwiga ndabimenya nkora ama practice menshi ndatangira niho natangiye gukorera akazi biwe ntangira gukorera amakorali ntangira gukora abahanzi gutyo okay buriya rero mu kazi kose iyo umuntu agatangiye agira ikintu cy'ubwoba cyangwa akaba afite nyine impungenge yuko akazi ashobora kugakora nabi no kuvuga ngo bwa mbere uhagarara imbere y'umuhanzi ndashaka udusangize uburyo wumvaga umeze muri ako kanya igihe wahagaze imbere y'umuhanzi ukavuga ati ubu tugiye gukora akazi dusangize kabisa ibyiyumviro wari ufite mu by'ukuri igihe natangiye gukorera umuhanzi numvaga nyine mfite confidence ariko atari nyinshi cyane kubera ko production nari ntaramenya production nyinshi ku buryo hari nk'akantu mu gihe wenda umuntu yabaga ari kuri codinga hanyuma wenda ugacikwa nk'ijwi wenda wari codinze ukaba waribura rimwe nari mu gahita wumvugize nka complex so bikagusaba kubaza nk'umu producer wundi kwambwira se ijwi na recordinze rigiye akakubwira ati kora hano gutya rigaruka so wabikora nyine nibwo buryo nabikozemo ariko nyine nkumva ndabyishimiye cyane nkumva ndabyishimiye kuko zari inzozi zanjye tuvuge korali iraje abantu 40 ingahe bose baraje bakwica imbere ati ubu ngubu ugiye kudukorera indirimbo wabyakiriye ute nabyakiraga neza kuko numvaga hari inzozi zanjye ntangiye kugeraho nkumva nyine nkumva nanjye nabaye umuntu ukomeye nkumva nabaye ibyo nshaka nifuzaga gukora mbigezemo nkumva ndishimye urumva iyo hari ikintu wifuzaga mu buzima gukora ukabona ukigezemo biragushimisha niyo hari ikintu wifuzaga mu buzima kugikora bigaferinga ntubikore hari ikintu umva mu mutima ukumva hari ikintu ubuze ngo rero byara numvaga binshimishije cyane abantu tukaganira nka tugatera amablage abantu bakanyishimira rwose nkabona banyishimiye ndetse nanjye nkabakorera neza kuko mbona twasabanye cyane uragiye ubaye producer ukomeye mu Rwanda urakoze cyane ukoreye Ivanelso mucyo ukoreye abahanzi batandukanye mbese ni iki cyatumye uva mu Rwanda ukaza hano gukorera hano Nairobi ni iki cyabiguteye ikintu cyabinteye kugira ngo nze hano Nairobi nuko umwana wanjye wa mbere nabyaye witwa Mugisha yaraje kwiga ishuri nifuza ko yigira hano Nairobi biba ngombwa ko baza na mama wiwe cyo gengewe nabanje kubangumyeyo hanyuma rero bona kuba and distance n'urugo atari byiza mbona ibyiza nuko nabana hafi n'umuryango aho abana bari kwigira kuko nyuma naje kubyara n'abandi bana bose bari kwigira Nairobi bimpa imbaraga rero zo kugira ngo mbe nakomeza gukorera Nairobi kubera ko ariho n'abana bari kwigira niho n'umudamari kugira ngo besta brenyine ntuze si ntibingore cyane ugeze Nairobi urakoze ese Nairobi yakwakiriye gute gengera Nairobi kubera ko aribwo nari nkihagera wabonaga nyine ari ibintu bitoroshye kabona ubuzima bwaho buragoye cyane kuko wabonaga bisa n'ibitandukanye cyane naho twari dusanze dutuye mu Rwanda ariko mu by'ukuri naje kuhasanga abavandimwe benshi tuvuga ururimi rumwe b'abanyarwanda biranyorohera rero kumva ko n'ubundi
nta kibazo ndi kumwe n'abandi bantu, hanyuma rero biza gutuma bimpereza imbaraga zo kugira ngo mbe natangira none no gukorera hano. Okay, dushushanyirize. Urabona u Rwanda ni igihugu gitoya, Nairobi ni igihugu kinini, kandi ubuzima bwaho buratandukanye. Mbese wabonye umuziki waduha nyine waduha nk'igishushanyo kavuga ati u Rwanda rumeze rutya mu muziki, Nairobi imeze rutya, kugira ngo nabantu badatuye Nairobi cyangwa batarahagera bahite bumva uburyo nyine umuziki waho ukora. U Rwanda ni igihugu cyiza dukunda cyane, twakuriyemo kandi twarerewemo, hanyuma rero igihugu cya Kenya kiraruta igihugu cy'u Rwanda ku baturage benshi n'ubunini. Urareba mu Rwanda nyine hari abantu benshi bataba bafite ubushobozi, bataba bafite imirimo bakora, ariko hano Nairobi kubera ari igihugu cyagutse, abantu bose, umuntu wese ukeneye gukora business runaka arayikora, ntabwo abibuzwa. No kuvuga ngo rero kubera buri wese abashobora kwikorera business yari yose n'amafaranga baba bayafite, ubwo rero amafaranga umuntu wese yaje kugana aza kuzana n'amafaranga nk'umu producer ugiye mu gihe ugiye kumukorera, bigatuma rero ubona ko ari ahantu kabisa industry ya music ikora cyane kandi irimo n'amafaranga, kubera ko abaturage baho bakunda ibintu bya business amafaranga baba bayafite. Bakunda gushinja abahanzi b'abanyarwanda yuko batabasha gukora ngo barenge imbibi ngo babashe kugera hanze y'igihugu, barakora muziki wabo ariko kugira ngo tuzawumve nko muri iki gihugu ugasanga biragoye. Mbese wabonye ari nk'iyihe mpamvu ibitera mu bushishozi bwawe na experience yawe ufite, wakoreye muziki mu Rwanda, wakoreye muziki ahangaha? Impamvu itera abahanzi kuba wenda badashobora kurenga imbibi bajye, ntabwo navuga ko wenda biva mu buyobozi bw'igihugu, ntabwo ariho biva, ahubwo navuga ko biva ku bahanzi ubwabo, kuko ariho abahanzi mu by'ukuri bajye bajya Uganda bagakora imiziki yabo, bajya muri Amerika bagakora imiziki yabo, bajya Nairobi bagakora imiziki yabo. Navuga ko bigenda biva wenda ku muhanzi n'ubushake bwiwe cyangwa se n'amikoro yiwe, kuko na mikoro na yarakora, ntabwo umuntu yakwifata ngo avuge ngo agiye kuza gukorera umuziki hano Nairobi adafite amafaranga, kuko ari igihugu kiba gisaba ngo ube ufite amafaranga. Navuga ko rero biva ku bahanzi, ni nayo mpamvu indirimbo hano Nairobi, indirimbo nyinshi z'inyarwanda batakunda kuzikina, bakunda gukina abahanzi babo cyane, kuko ngira ngo baba bashaka kubateza imbere cyane. N'indirimbo z'abanyarwanda bashobora kuzikina ariko ni gakeya cyane. None ukabona abanyarwanda bakora iki kugira ngo babashe nabo kuba bakwambuka imipaka, bakora iki? Wabagirihe inama kabisa? Inama nabagira nuko buriya umuntu wese azi impano afite, cyane cyane ko umuyobozi w'igihugu cyacu yabivuzeho, buri wese agomba kwihangira umurimo, ntutegereze ngo kanaka wenda ngo azama akazi. Abantu bose ntabwo bashobora kuba abadokteri, abantu bose nta nubwo baba bahanzi, abantu bose nta nubwo bashobora kuba ntabwo dushobora guhuza imyuga. Nuko buri wese cyane cyane wenda kubera ko arumbaje ku kijyanye n'abahanzi, nuko buri wese agomba gukunda ikintu abona gisa nk'aho ari impano yiwe, akagiha umwanya akagikora, byanze bikunze kizaguka, n'izo mbiba zazirenga nabihereza umwanya akabikunda ndetse akabasha kubikora neza mu buryo bwiza, byanze bikunze zaguka. None se nkawe uri hano Kenya Nairobi, weho ubasha guhagararira nk'abantu bari mu Rwanda batabasha kumenya uburyo industry ya hano imeze, ni nk'uhe munyarwanda ubona byibuza hano ufite akazina muri iki gihugu? Ni nka nk'urugero rw'abahanzi nka batatu byibuza, kugira ngo tube nimba hari icyo twabigiraho. Abahanzi nka batatu bari hano nzi wenda bari mu Rwanda ariko bakora umuziki wabo ukaba cyangwa bari mu Rwanda cyangwa hanze sinzi, ariko bakora umuziki wabo ukabasha kuba warenga imipaka. Abahanzi ubu ngubu ni benshi mu by'ukuri, hariho ba The Ben bakora umuziki wabo neza, ba Medi, ba Adrien Misigaro, ni benshi mu Rwanda bari ubu ni benshi.
abazamutse ni benshi bari gukora cyane urumva ni benshi kabisa ni benshi mubwire nabande bande mbo harimo ba blues melody harimo ni benshi nkabo bahanzi ubona ari ke ari rihe somo abanyarwanda babigiraho mbona icyo dushobora kubigiraho nabonye ari babantu hari umuntu winjira mu muziki yakora indirimbo imwe yakora indirimbo ebyiri zakundwa akumva ko yagezeyo akavuga ati naragafashe kabisa njyewe kuburyo ashobora no gukubita n'umwaka nta indi ndirimbo ashyize hanze ukogera ngo hari byose yarabirangije ariko icyo nabobonyeho nuko bahozaho no guhozaho rero yihojejeho wakora ikintu kizi uyu munsi ukongera ugatekereza ejo ikindi kizi ushobora gukora numva ari cyo kintu kizima buri wese yakagombye gukora. Yeah, okay, reka twigarukire ku muziki wacu. Noneho hanga na Nairobi ubu ngubu urimo urakorana n'abahe bahanzi. Ndi gukorana n'abahanzi batandukanye harimo abanyakenya, harimo abanyarwanda. Harimo ba Liliane Kabaganza, harimo muhanzi witwa Pastor Maniragaba. Harimo n'abanyakenya bita babundasi harimo ni benshi batandukanye n'amakorali atandukanye ama ministeri atandukanye yo mu nsengero za hano Nairobi wagira nka ministeri nk'ebyiri tubwira kugira ngo nabatabi n'abataragera Nairobi nibaza hano Kenya bazaze bisanga bazi ko hari ministeri runaka zikora umurimo w'Imana Hano hari ministeri nyinshi cyane hari ministeri bita gisubizo harimo iyo bita voice harimo korali ikunzwe cyane yitwa Vessels Choir yo mu rusengero rwa Harvest ruba embakasi umoja niho bakorera ndetse nange ni nankorera umurimo w'Imana muri urwo rusengero ndu mucuranzi rero ama ministeri menshi n'amakorali hari ni menshi kabisa Ya yeah, okay ni byiza cyane kabisa weho mbangutse pro uzwi kunjyana yitwa igisirimba abantu benshi bayikuziho ndagira ngo utubwire iyo njyana ese yavuye hehe iyo njyana y'igisirimba ni njyana ikoreshwa cyane na twarayikoresha cyane tukiri mu Rwanda ahantu yavuye rero yavuye ku bantu bitaga ababembe sinzi ko wenda wabubazi uraba dusobanurira nubwoko bw'abantu batuye muri Kongo kuko muri Kongo hari amoko menshi cyane hari abo bita abanyamurenge harimo abo bita ababembe abapfurero abashi abo rero nibo bazanye style y'iyo ritime yo kwitanga igisirimba bayitaga ni isirimba bafite uburyo bakubitagamo ingoma bakabyinamo igisirimba ari nabyo n'abanyamurenge cyane bakoresha ku njyana ijyanye n'igisirimba ni nkayo njyana yabo urareba buri bwoko bw'abantu baba bufite injyana yabo bakunda nk'uko abanyarwanda bakunda ibintu by'amaraba nk'uko abanyakenya bakunda utuntu tujyalo ukuntu rero nabo niyo njyana yabo cyane y'abanyamurenge yitwa igisirimba akaba rero ari injyana nziza cyane abantu benshi bakunze kumenyamo ncuranga icyo gisirimba ariko ntabwo ari njye bakivumbuye hari abandi twagiye babitubanjirije tubibaboneraho umuntu uzwi cyane kuri iki gisirimba se wabuze wakivumbuye cyangwa uzi wenda wacyamamaje cyane abakivumbuye nakwita wenda ko ari abo nari mvuze bababembe ariko umuntu wacyamamaje cyane watangiye no kugicuranga mbere ari nawe tureberaho twese n'umuntu witwa Mima Mima umucuranzi n'umuproducer aba muri ministeri ya Alarm iri mu Rwanda rero niwe twese twabirebiyeho agerageza n'abantu barabyiga barabimenya nyuma haza abandi bitwa bakibongi barabicuranga na bamusore nanye njyaho ndagicuranga ubu abana benshi kabisa abo baragicuranga cyane ariko buri wese yarazaga akazana style yiwe ni style imwe y'igisirimba ariko icurangwa mu buryo butandukanye so Mima hari uburyo yicuranze hari uburyo bakibongi babicuranze hari n'uburyo nange igisirimba ngicuranga navuga ko wenda
ubincurange ari igisirimba abantu benshi nyine banumva babaganisha nko mu bintu nacuranze tunyurizeho gatoya kugira ngo twumve ubwo buryo bw'icyo gisirimba ari abatakize yuko uri no muririmbyi kandi koko nta n'igitangaza producer kuririmba ni ibintu bye bigomba ko ari ibintu bye kwanza ni atabikora ariko nkeka ko byamufasha kugira ngo abashe no gukorera abandi bahanzi so ni gute ukora umuziki wawe muri rusange umuziki wanje ndawukora nawe ubonera umwanya kuko ari ibintu nkunda niyo mpamvu mbikora byose nkorera abahanzi ndetse nanjye nkikora kuko ndi umuhanzi nihe igihe rero hari igihe mpereza abakiriya n'igihe cyanjye ngomba gufata mpimba indirimbo cyangwa se nkora indirimbo zanjye ok waturirimbiraho gatoya kugira ngo nyine dushire amatsiko hari benshi batangiye kwibaza ati ijwi rye urimeze rite turirimbiraho gatoya reka turimba akaririmbo gatoya ko kuramya Imana ninde watuza guhimbaza Imana imirimo yako ziratangaje yemeye gutanga umwana we Yesu atubere igita bo gikwiriye so urakoze cyane ariko hari indirimbo ufite zawe ziri kuri YouTube ku buryo buri muntu wese yazishaka akazibona yego zirahari hari indirimbo yitwa birabacanga Intambara y'abanyamwuka irwanwa n'abanyamwuka Ihorere iturize intambara y'abanyamwuka irwanwa n'abanyamwuka Birabacanga Ategereza ko gukorwa n'isoni ntibabibona Birabacanga Ukibanga tugendana ntibararimenya Birabacanga Yewaba we Birabacanga Bizabacanga batumufite birakije itangira iri kuri YouTube ari ndirimbo yitwa Big Sponsor iri kuri YouTube bayibona ari ndirimbo yitwa urihariye iri kuri YouTube ari ndirimbo yitwa Subscribe iri kuri YouTube urumva rero ni nyinshi zihari rwose wanditsemo Mbangutse Pro ubasha kuzibona okay mu ndirimbo zawe hariyo waturirimbiraho gatoya yego nta kibazo Uhindura ubuzima uri hariye Yesu we Uhindura amateka uri hariye Yesu we Oh Yesu we uri hariye Yesu we Ya urakoze cyane kabisa urakoze kuturirimbira uririmba neza cyane kabisa nari natangiye kujya mu mwuka nuko ikiganiro ari gitoya so none urabona abahanzi babisaba bakore ama konseri bakore utuntu twinshi dutandukanye kugira ngo bagere ku bakunzi babo mbese hari ibitaramo waba warakoreye mu Rwanda cyangwa naha muri Kenya cyangwa no hirya igitaramo nagikoreye hano Nairobi nagikoze muri uyu mwaka 2022 mu kwezi kwa kane tariki 15 nibwo nagikoze nagikoreye aho bita umoja cyari gitaramo cyiza cyane cyari kirimo abahanzi benshi abaririmbyi benshi
kitabiriwe cyane niko navuga kandi cyabaye cyiza. Okay, murakoze. None hari byo mutegura gukora muri uno mwaka cyangwa corona yabaye corona? Birahari ibyo dutegura gukora ariko no kurindira tukarebaho iki cyoreza aho kigana ko kirangira, kuko yutegura igitaramo ni ikintu uba ushaka ko buri wese ashobora kuzamo kandi abantu bakaba bafite nk'ubwisanzure. Ubwo rero turi kureba ibihe bigana, ariko imbere ibintu turi guteganya ni byinshi kandi byiza cyane. Noneho rero tugana ku musozo, wabwira iki abantu bakurikiye ino channel y'Ifundo Art? Wababwira iki abakunzi ba Mbangutse Pro, abakunzi b'umuziki wawe? Wababwira iki abari hanze, abari hanze y'u Rwanda, abari mahanga iyo za Buraya na za Amerika na za hehe hose na za Australia? Ijambo rya mbere nababwira nuko tubakunda, tubafite ku mutima, abantu badushigikira, badufasha muri muri no kariyeri ya music. Icyo nababwira no kugira ngo bakomeze badushigikire, badusupportinge. Gusupportinga umuntu ntabwo bivuga amafaranga gusa, ushobora kumuha n'inama z'ibyo umuntu akora, nabyo ni byiza, birafasha cyane. Hanyuma rero nkaba mbasaba no gukora subscribe kuri channel ya Mbangutse Pro, wakore subscribe, ndetse no kuri channel ya Ipfundo Art. Na abantu beza cyane dukunda bakora ibintu byiza cyane babahanga, navuga ko ari nabo bari guhitinga cyane Nairobi mu bintu byo gukora none ama video y'indirimbo za gospel za secular. Na abantu rwose bari gukora ama video meza cyane agezwe ku rwego rwo hejuru. Rero mwandike mo Ipfundo Art, mukore subscribe. Okay, sawa, urakoze cyane. Kandi buriya ni tugaruka uzongera udukingurira imiryango kugira ngo ubashe kudusangiza aho ibihe bizaba bigeze. Umuziki urakomeje, urugendo rwawe rurakomeje. Ciao ciao. Yego yego, ni karibu cyane. Imiryango irafunguye, nejo wagaruka nejo bundi. Ni karibu. Asante sana. Murakoze.